Uwo munsi nari nafashe gahunda yo gusura abarwayi. Ninjiye mu cyumba cy'ibitaro, hari umukobwa ukiri muto umaze kurangiza amashuri, arimo aritegura uko azakomeza masters. Nabonaga yishimye ku buryo nibajije impamvu ari kwa muganga. Muganirije, ambwira ko ababara gahoro mu nda, ariko mu gihe gito yumva azaba atashye. Twaganiriye ku buzima bwe, tunaganira ku bijyanye n'ubugingo bw'iteka. Namuganirije iby'icyaha no kuzira ihebuje byose, Imana itubabaremo ibyaha byacu, ariyo kwizera Kristo. Yanyumvaga atanyitayeho, nyuma arambwira ati, "Meze neza, mfite ejo hazaza heza, kandi mfite intego mu buzima, mfite abankunda benshi. Mu minsi mike nzakomeza amashuri, nzaba umwarimu muri kaminuza, kandi nzaba n'umukire. Nkureho ibya Yesu rero, kuba ndwaye ntacyo bihindura ku byo nifuza. Ntabwo nigeze mba umunyedini, ibyo ni by'abasaza n'abakecuru. Ndacyari muto, ndi mwiza, mfite imbere hanjye heza hantegereje, nkeneye iki kindi se? Naho ibyo gukizwa n'ibya Yesu bigomba kuntegereza kugeza aho nzasazira." Uwo munsi ndi mu nzira mva ku bitaro, numvise mbabaye ko yanze kwizera Yesu. Hashize iminsi mike, nasubiye kwa muganga nitwaje igitabo nari namuguriye ngo ahari kimufashe gufata icyemezo. Ninjiye mu cyumba cye ndumirwa kuko yari arembye. Nyuma y'iminsi mike yaje gupfa. Igitabo cyanjye ntacyo cyari kikimumariye. Amazi yari yarenze inkombe. Yapfuye atunguwe, intego ze atazigezeho, ariko ikibabaje gikomeye afata abashije kwitegura guhura n'Imana kuko yanze kwizera Kristo. Afata abashije kwihana ibyaha bye. Nshuti yanjye, ese wowe wakira imbabazi z'ibyaha byawe? Ese wemeye kwihana? Wizera Yesu nk'umukiza n'umwami wawe? Ese witeguye guhura n'Imana? Ese n'upfa uzajya mu ijuru cyangwa mu muriro? Ushobora gusubiza ko gifite igihe, ko ushaka kubanza kurya ubuzima, ko numara gusaza uzihana. Ariko se wizeye kuzarama? Izere Kristo amazi atararenga inkombe. Nshuti yanjye, gira icyo ubikoraho nonaha kugira ngo ukizwe. Witinda gufata icyemezo uyu munsi kuko ejo hashobora kuba ari kera. Ushobora kwakira umwami Yesu nonaha muri ubu buryo. Bwira Imana ko wayicumuyeho mu bitekerezo, mu byo uvuga no mu byo ukora. Nk'isengesho rikuvuye ku mutima, wihane by'ukuri. Izere Kristo nk'umwami n'umukiza wawe, amazi atararenga inkombe. Ese twasengana rino sengesho? Mwami Yesu, naracumuye ariko nizeye ko wapfuye ku musaraba kugira ngo mbabarirwe. Ntarimbuka ahubwo mpabwe ubugingo bw'iteka. Nihannye ibyaha byanjye. Ngwino mu mutima wanjye nonaha, umbere umukiza n'umwami. Ndagushimiye kuko wumvise gusenga kwanjye, kandi umpaye ibyo nagusabye byose. Amen. Imana iguhe umugisha kwemera kwizera Yesu, amazi atararenga inkombe. Amen.